Yesu cyubahiro n'ikibisha cyawe muri uyu mugoroba ukomeje kutugirira neza udutiza kumva ijambo ryawe ibyishimo n'umunezero bikomeze bitahe mu mitima yacu ibimaze gutambukira hano ni byinshi kandi byanejeje imitima yacu n'ubundi turasabye kugira ngo mwami Yesu ubwiza bw'abari bwo bukomeza kumvikana kuri inzu uko twebwe tubitekereza haganze wewe hategeke wowe hakore wewe nkuko twabanje kubivuga nanone nongeye kubivuga nti niba umuntu ababwiye ubutumwa budahura n'ubwo mwemeye mbere avumwe ego nkuko twabanje kubivuga nanone nongeye kubivuga nti niba umuntu ababwiye ubutumwa budahuye n'ubwo mwemeye mbere abakristo b'iki gihe ntawamenye bari mu kuzana ikije cyose akarye akamere avumwe haleluya tiyagenzuye ntiyamenye umuntu yaturutse koraza gusa itonde soreza muri Timoteo wa kabiri ibaruwa Pawulo yandikiye Timoteo ibice bine umurongo wa gatatu gatatu haravuze ngo kuko igihe kizaza batazihanganira inyigisho nzima ahubwo kuko amatwi yabo azaba barya yifuza kumva ibibanezeza bazigwiriza ibigishwa bazigwiriza abigisha bahuje n'irari ryabo kandi baziziba amatwi ngo batumve ukuri bazayoba bakurikiza imigani y'ibinyoma amen Bishop twagushimiye udahari mwakoze cyane kuduheza umwanya nagukunze nabonye umuntu w'ibyishimo byinshi kabisa ushize ndi hano twaravuganye nawe kuri telefone mbona aranishimiye cyane ariko nageze hano mbona kabisa ni ibintu bikurimo bitari byo gushakisha Imana iguheze umugisha duciye bugufi imbere yanyu na mama pasta ushize yatwitayeho neza cyane Imana iguheze umugisha reka nganire kuri aya magambo dusomye umwanya muto kugira ngo izindi gahunda zikomeze ngiye kuganira hejuru y'ijambo rivuga ngo itorero rya nyuma kanisa la mwisho itorero rya nyuma umwanya mutoya gusa nimara twicare ijambo ry'imana riratubwira ngo Yesu yaje mu bintu bamwemera abantu ngo bamufata n'uwabyawe na Maria na Yosefu Yesu Kristo ntibamenya ko yaje ari incungu y'ubuzima bwacu aje gucungura nje nawe n'itorero bakamurangiriza kwa se na nyina mu babaji batari bafite agaciro ntibamenya ko Yesu Kristo yaje ari umukiza w'abantu abisi bashaka kumutera umugongo no kumubabaza no kumuhemukira ariko batazi ko ari ukugira ngo asohoze isezerano yatumwe na se Yesu Kristo mu gutukwa kwiwe no kubabazwa kwiwe kuri we byari ibyishimo kubera kuko ariko aje gusohoza ideni ryamuzanye kuri twe wari umubabaro ariko kuri Yesu cyari gisubizo kubera kuko
ariko aza gusoza misiyo yagize gute yatumwe Yesu Kristo rero mu byo yaje gupfira mu byo yaje kubabarira mu byatumye ateswa cyane ikanisa ririmo ntabwo urusengero ari urwa urusengero ni urwa data Ninayo mpamvu Yesu Kristo arugirira ifuhe rikomeye cyane nuko ari inzu ye. Ubu iyo twaje hano tuba twaje gusurana kwa Yesu. Tuseme amen. Ntabwo turi abashyitsi ba Bishop. Bishop ni umudiyakoni wa Yesu. Ariko hano ni kwa Yesu. Tuseme amen. Bishop pastor ingoboka bana abagenti ba Yesu Kristo yazanye kwizi. Abashira mu cimbo cyo kumurebera intamazi wasize hano. Ariko kanisa ni la Mungu. Ikanisa ni rya Yesu. No, mukuyafira rero ubunyimi ntambara dufite kwizi. Nisi shaka kwinjira mu itorero. Isi irambiwe hanze ishaka kuza mu itorero ngo itorero rise n'isi atukuzi rero aya magambo dusomye Pawulo yandikira abagalatiya n'umugabo wanditse inzandiko nishi ariko mu ngwandiko yanditse gwambere n'abagalatiya abatesalonike basohotse mbere ari kugwandiko yanditse mbere n'abagalati gusa ngo bagiraga ibice bibiri bagiraga amajepfo n'amajaruguru umunsi wa mbere abandikira runo gwandiko niho yatangirije itorero bwa mbere Pawulo yagize ikintu gikomeye cuko yahamagaye Kristo amaze kuzamuka zosoma ijambo ry'Imana ngo yamaranye n'intumwa ibyumweru bibiri batarizera ko Pawulo yakijijwe ngo basohoka Petero akamurunguruka hai kuyu wacu aracyabibamo Petro niwe waje guhumuriza babara babwira ati nyamara uriya muntu yarahindukiye ibo bibwiraga kuko ni ahandi nibagera ninjoro araduhinduka hari bamwe tubana nabo tutarizera bavuye mu bintu ariko ntiturabemera neza hawame Hallelujah. Rero intambara dufite ubunyine niso nabandi bagize. Pawulo agira intambara zuko yavuze ubutumwa igaratia hakumvikana ubwiza bw'Imana. Ariko ngo haza abandi bantu inyuma ya Pawulo ngo baza kuvuguruza ubutumwa Pawulo yababwiye. Ngo bakababwira ngo uyu Pawulo uzubabwira ya magambo ngo ntigeze abona Yesu. Haturiye ni ikinyoma. Ntabwo yigeze amubona mu ntumwa za Yesu Pawulo ntiyari arimo ati uyu nguyu icyo mumusaba mumubwira za bigisha iby'amategeko yari azi ibintu by'amategeko ngo yaragira dogitara zitatu z'ubucamanza Pawulo ati naye ibintu bijyanye n'ibya Yesu Kristo arabayobya tawazi tawu yabo ngo itorero ry'Igalatiya rigira intambara Pawulo aya makuru yamugezeho ari muri Antiochia Pisidia maze kumenya aya makuru ngo afate ukwiwe kuba karandika ni gitabo yandikira itorero ry'Igalatiya ahangaha arababwira ngo njewe Pawulo ngo intumwa itarahamagawe n'abantu za muri Imana icubahiro haleluya buriya nkunda kuririmba nubwo ntabizi mucuranza se nk'ukorera kuri clavier gusa Okay. Ntumwitara. Waramba magaye mwisina mazenditawe. Waramba magaye mwisina nanjenditawa. Waramba magaye, waramba magaye, waramba magaye mwisina we. Masendita wawe Warampamaka yewe Misina we ma
ditabawe warampamagaye warampamagaye nizina naje ditaba. Hallelujah, hallelujah. Paulo rero munsi ngo yari kwerekeza Damasiko ari mu nzira akasikia sauti ya Mungu ikimuita yumvijwe igimana ari mubwira ngo Sauli we Sauli Sauli undenganyiriza iki Sauli arakiriza aravuga ngo karame data buja karame karame yandikira rero abagalati arababwira ngo je witumwa Paulo ngo itarahamagawe naba mane shimwe kuko ubwoko butaduhamaga haleluya mane shimwe ku muryango uticaye ngo uhamagare guyereka mane shimwe kwa bisi batampamagaye niko Yesu Kristo yanditse muri Yohana karindwi no kuri karindwi aravuga ngo impamva bisi babanga ngo nuko duhabye imirimo yabo mibi si bene wacu arababwira ngo je witumwa itarahamagawe n'umuntu ngo ahubwo nahamagawe na Kristo ngo namagambo mfite ngo saye abantu naya Kristo rero arababwira ngo niyo mpamvu mumamenyesheje kuko uwo wampamagaye ariwe ndi gukorera ntabwo mwebwe abagalatiya mwantoranije abayuda ntibigeze bantoranya abagiriki ntibigeze bantoranya abaheburayo ntibantoranijwe ngo natoranijwe na data. Data niwe wampamagaye kandi ngo amagambo ngira ngo ni data wayampaye. Haleluya. Ni ikibazo gikomereye isi n'itorero cyuko umuntu arimo guhamagarwa n'ubutunzi afite undahagahamagarwa na bene wabo undagahamagarwa na se wabo undagahamagarwa n'ibyakize ariko atari umuhamagaro waturutse ku Mana. Intambara dufite mu itorero ni imihamagaro y'imiryango ni imihamagaro y'iwanyu kuko mukizi ariko atari umuhamagaro wigeze wumva ijwi ry'Imana ari guhamagara kabisa. Paulo arababwira ngo nje rero sinahamagawe n'abandi nahamagawe nande na data na data wo Yesu namenye yandutiye byose namuhaye umutima wanje nawe yarampagije tabzago santere ukoba mbere y'ubungiro uko bizamera kose azaniyanganishawe. Haleluya, haleluya. Rero ikanisa cyangwa sitorero muri kino gihe ifite intambara y'isi turi kurwana n'isi. Pasta isi iri ku muryango kirakomanga kandi ikeneye kwinjira mu itorero kandi kifuza ngo ukwisisa ari na ku itorero rigira gute risa ibyo bihe turimo bigoye. Rero hariya twasomye muri Timoteyo Paulo yari ko yandikira Timoteyo aramubwira ngo mwana wanje Timoteyo naona karibu zangu za kuondoka zimekaribia iminsi yanje yo kugenda irageze ariko ndifuza gusezerana nawe kandi amubwira azi kuko afite itorero gi Efeso aramubwira ngo Timoteyo we ko mu gihe kizaza ngo abantu batazaba bihanganira inyigisho nzi igihe kizaza abantu batazihanganira inyigisho nzima nizo zizingizi turimo nizo bihe turimo turabizi turaba bamwe bari mukuza guterana yarangije afishe yasotse nguriya ngo niwe bashize ngo ntaza mfasha wamara so yiwe na yanje ntazahura twipimishije rya ubundi se amaraso yanje nayawe yohura gute mfite Yesu kagira shitani uzokunda se tizoko ngira amaraso aza komoka iriya kuri Ibrahimu akika neza kuri Dawidi akamanuka akika muri Yesu Kristo agahuruka muri jewe neza niyo mfite titwohuza rero na
udatunze Yesu ntibizoshoboka Alleluia. Alleluia. Aravuga ngo rero kuko muri ibyo bihe bizaza Timoteyo ngo abantu tibasaba bakicihanganira inigisho nzima. Ngo bazofuka amatwi ngo batumve ukuri. Ngo ahubwo bazaba bakeneye ngo ibihwanye nirarya. Nizo mukeneye ngo ibihwanye nirarya. Ngo tubabwire ngo akiri imodoka. Naje nteze moto. Ndaguha imodoka nateze moto. Akiri inzu ndakodesheje kuraja guha abandi bo utarabona banza ubone ubone guheza kubanza icyo mfite ni kiriya ni Yesu Kristo niwe mbaheza niwe nasa tuseme amen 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 arababwira ngo muri ibyo bihe abantu tibasaba bakeneye kumva inyigisho nyakuri kumubwira ngo yihane ni ikibazo kumubwira ngo ahindukire ni ikibazo kubwira umukirisitu ntibikibaho abakire babaye abakirisitu abakene babaye bapaga bizo nzira turimo amakanisa mwata kitwagira ngo uyipasteri ngoboka aza amakuru yanje ariko nta munsi n'umwe ndarara ijoro ngo ikanisa ryanze kunyakira kirisitu umunsi bakavuga ngo Yesu Kristo yanihakanye yego ne kwibaza mvone mvano yavyo cyane kwibaza mvone mvano yavyo ibintu tumwe bigese kure kubera isi shaka kwinjira mu itorero umugore arimo kubyuka mu gitondo agahararuka kuba umugore akaba umugabo umugabo igitondo agasuka bugacya mu gitondo agahararuka kwitwa umugabo akitwa iki ngora mapepe bazi no bese kuragira ngo papa karatanga itangazo ngo abo basezeranye abantu atari uko abagabo bahindutse abagore kubara hunga umuco bakaja mu mwijima ko turigira hirya ntidushake kuja mu muco ahubwo tugashaka kwinjira mu mwijima kubera ko kuyo mwijima uraturembeje uraturembeje rero ahisi yayigana ubunyi we bazaza baza bakwicaze bakubwire ngo dufite amafaranga turaguha inzu ubeneho neza umeregwe neza ariko uratu umugabo uje kuba umutinganyi kandi abadatunze Yesu Kristo badashikamye bazobikora ese bazo wewe wowe usambana kubera ibihumbi bibiri bazoguha miliyoni zibiri nani gwe gusambana nuko guhinduka baza yakwe nani gwe guta Yesu Kristo wowe foroda ku ishupa rimwe ugaterana bazoguha uruganda rwayo numara kwirukira Yesu wa unebwe gusa ngo nuko wambaye imyenda ibiri misha umunsi bazoguha amakanzu n'amakanzu bakakwereka iduka zawe uzibuka kuramya Yesu ubu ijambo rivuga ngo umuntu azotungwa n'ibyo yagize gute yumvishije ni witorero rigeze itorero rigeze mu minsi ya nyuma umuririmbyi ugitwari yaravuze ngo yapiga hodi kwangu mugeni yafika Kristo ari bugufika arakomanga ari hafi kugera kandi uzumva ko yakomanze azamukingurira nibyo bihe twagiye tubona ingero nyinshi abantu nowe ariko yubaka akababwira ngo nimwitunganye Yesu karaza ibintu bizohinduka ibintu umupfu uzatera ivura izagwa ariko reka da bakanga kumva imyaka ijana na makumyabiri ariko munsi ibintu byabaye niko bari kubavuza induru ati turarimbutse kuko nowa yavuze dorurufu ruratuze gute ati turarimbutse kuko nowa yavuze we dorurufu ruratuze gute
agiri inama yo kubasanya ati Nowa yo mvugu kuri we ati ahawe ntukwiye kwemera dukomeze muzoki kwinezeza we ati ahawe ntukwiye ntukwiye kwemera dukomeze muzoki pema tuzamurira imana icyubahe No, come up, Girango Caravana! Nigana! Johanna Rasa! Bala, agatuti kimana kari mukuvogerwa nubonese wese musinzi ntahanda ari mukuruhukira nahanga uwasambanye na wananiranye muri kanitsi dore nga titumusoboye ga ntako tugize ka none dusoka ngo abakristo baragenda muraja he mwogenda bishop akabura abakristo ibi biti byo babakristo yabweri yaravuga ngo hariho ibihumbi bitarapfukamira bayari Nicyo kiturembeje kubera ko abantu turimo kwikanga umutakaza ko Kino bundi yari yayobse Ni wowe yarakwiri ariko nje ntidugwira None Vimbere Satan Harigiye mwemere Satan ukayihakara ibiza yinjira Koma kwihesha gakiri nk'umukozi w'ima. Haleluya. Wani kindi ni. Nari bajenda uwombona nicaranye n'uyu mukobwa. Yego. Ko ndi mu gucaha kubera YouTube umuntu wese akamenya yombaziki. Ko bo yita bafotora bagashira kuri YouTube. Ati dore evangeliste guhire kadore. Atayimo. Nicaranye na mapepo nyava ni Kampala nyageze hano. Nipishe nipite uwo mwanya nakwicaje mu Yesu tukajana na Imani shi Na busaho twicara Tugomba kwihesha gaciro nk'abakozi b'Imana tugahesha umurimo w'Imana gaciro tugahesha ubwiza bw'Imana gaciro bigatungwa bikagenda neza bikamera neza Kubera iki kubera kuko dutunze Yesu Imani shi Ko meze bishop. Habo ibitwajemo twabuzaho tuja. Hoya, twarahamaga uza werekera yose akakubwira ngo ndacha gukeneye. Munsi nahamaga. Hari kuri kanyarira sasa bazana injoro pastor. Imvura iri kunyagira demiri witi. Nibwo Yesu Kristo yampisemo. Demiri hari nisho. Imvurira kwa ibitabo nari mfite biratoto. Ntambwira ati wowe ndaguhamagara uzombera umukozi. Kimenyimenye n'ikimenyetso ati urubyaro rwa umwana wa mbere w'umuhungu uzamwite Pawulo. Ngo na byari 2008 nakoze ubukwe 2017. 2017. Umunsi tubonana n'umugore bwa mbere ijambo naramubwiye ngo umwana wacu azitwa Pawulo. Ubikunde cyangwa ntubikunde. Gera atwite ngo yaje kubitara ngo bakamubwira ngo ngo atwite umukobwa. Aya, tinda umukobwa witwa Pawulo. Icyo cyukimenye. Yesu yaravuze ngo azitwa Pawulo. Kandi nta mukobwa witwa Pawulo. Icyo cyuma cyakubeshe. Haragiye inshuro ya kabiri cyuma nacyo mukira. Tituza wewe gusa ugura imyenda y'abahungu. Yesu niwe maternité yo hejuru. Niwe uzumenye ibisha kuba mbere. Bibiri zibwira ngo uko tutaza amagufa ngo azakurira mu nda y'umugore. Wagire gucya Pawulo arasesekara. Yamavuka ari ku cumweru. Hehe.
gari bimwe uzushikararaho shitandika komanga na ukayikingurira ugomba gushika mukabwira bazimu ngo ndanze ukubwira bacanwe bakoze b'Imana nimuheshe umurimo w'Imana agaciro kandi bake yatungana gutya ko kwihagacira abandi bohinduka ko hakarara neza tugahagarara kigabo uko tumeze gutya hatagize abandi biyongeraho tukagira ingeso nziza tugakora ibikorwa nziza tukabaho umuco kubera kuko turi abana b'umuco tukavuga ibyo umuco tukavuga ibikwiriye benshi bohindukira benshi bohindukira ariko isi ya none umuntu asigaje kuja kubwira izinama ikabanze gakoko inama kira koko ngo umuvuga butumwe giye kwigisha ariko ikanisa ariko itorero riragwanijwe yewe torero ry'Imana ariko barabeshe barabeshe hari umugabo wakubiswe ku bwarwa haleluya wo yatewe imisumari yo mu biganza ategwe indi misumari yo mu birenge yambitse ikamba ry'amahwa mu mutwe we abantu benshi bavugaga yuko ngo yakubiswe n'Imana iramuvuma ariko siko byari birahubwo yazize ibyasanje manishi abasore n'abakobwa baramwihakana ngo yakubiswe n'Imana iramuvuma ariko siko byari birahubwo yazize ibyasanje nimara ngo uwo mugabo wakubita witorero ngo namararire arireke gusa ryandavu mudukunde mutwange ico Yesu yashatse kizoba amen ico Yesu ya pastor cishikara mukuvugira imana abandi bari mukunda kuvuga ubutumwa ngo aratanga message neza ngo babone uko bamuherekeza ehe waje guherekezwa baro guherekeza wayo wagize gute sanye n'umutumwe kandi umurevera pastor ko aravuga abutumwe nje nawe mu giterane kinini turabwiriza ngo wagere ku cumwera ranyongora arambira ati uyu munsi bureba amagambo wigisha baradusezerera ati baradusezerera kudusezerera n'ubundi tuzobino ati uyu munsi baratanga amaturo yo kuduherekeza none ga ugerageze wigisha amagambo yo gukurura ariko mana basiga ikoto mbade bade mwese basiga amavuta amugira ngo umuhamagara ntangu wanyuzwa zampeze utanyuzwe akaji wawe naje kaji wacu kandi sinokorera uwiteka ngo mburitiki tibizoshoboka ni barise tibishoboka ariko ubutumwa turimo kuja kuvuga ukaza wikanga wikanga ngo urategereje ngo hari icyo bari buguheze ubwo si ubutumwa ubwo si ubutumwa yaduhisemo irahari yaduhamagaye irahari irahari kwe ni Yesu Kristo wenyine ntawamwiringiye ngo akogwe n'isoni ntawamumenye ngo amukoze isoni pasta ntibishoboka zatugendera mu ndege tutarize menshi amashuri yacu amashuri yanje no yababwira arareshya guke ariko Yesu Kristo ari mukumpagarika imbere y'abagabo baba dokiteri n'abajenerali namara kwigisha akavuga ngo ya mutima wamwemeje ngo yihane kwaguyereka ngo sawa fuka nejo mfite indege yo kuja mu kindi gihugu mu biremera muri Yesu biremera biremera muri Yesu biremera biremera we muri Yesu biremera biremera muri Yesu biremera haleluya haleluya biremera muri Yesu yo wamutunze wa mwakirie ugatanga message ya guhaya Yohana yageza nzira gusaka babwira ngo nimwihane kukugama ibwima uri bugufi abumva bumve cyangwa bareke
natwe nicyo dushinzwe no gutanga message gusa ikibazo ubonyishano wa utega amatwe ntukurikiza ibyo wumvishije nta kibazo dufite bishop nahaguruka nababwira ubutumwa nta kibazo afite message iwe yagize gute yayitanze itorero bakundwa b'Imana ko riragwana niko Paul yandikiye abagalatiya arababwira ngo umuntu uzaza akababwira ubutumwa bundi tutababwiye haleluya umuntu uzaza ngo nubwo azaba aturutse muri twebwe rindi jambo ryanesheje ngo nubwo azaba ari marayika mode male saliba marayika ngo upfuye mu ijuru ngo akababwira ubutumwa tutababwiye ngo nawe ni kivume niyo yabande na ngo jewe Pahoro niyo yobarije cyangwa akaza ari marayika uvuye mu ijuru agatanga message itari y'Uwiteka avume faste dufite ikibazo ni gutanga message itari y'Imana uri kivume nutanga message ngo ukomegwe amashyi uri kivume nutanga message ngo ushimwe na bose Yesu baramwanze ngo bazareka kwanga guyereka nafukiriya mucyaro ngo umenye aha ataba nitudu muriro turaha muno bamara bareka kunyanga na Yesu bavukiye Yerusalemu baramwanze kandi yarashaje kuducungura ari umunyembabaze kamwanga ngo barareka kunanga batananza ahubwo ikibazo kiba kibaye ariko ngo uzovuga ubutumwa butari ubwo twababwiye butari ubwa Yesu twamenye akazana ubundi butumwa bw'ayandi magambo bwo kugoreka no guhengeka bwo kugira ngo mumukomere amashyi mumwizere mumushimishe ni kivume setu ni kivume bindi zose bidahamye umwuka wira ibitamamaza Yesu nk'umwami n'umukiza ibitamenya Yesu nk'umwami n'umukiza kandi bitakubwira ngo wihano uhindukire inzira nimwe Yesu yaranditse aravuga ngo hazaba inzira nyabagendwa izitwi yo kwera no gukiranuka abanduye imitima ntibazayicamo utihane ngo uhindukire ushyire ibyawe hasi ubizane ku mugaragaro 2023 irarangiye twinjiye muri 2024 uko umuntu afite icyacyo muri 2023 acinjiranye 2024 habe nubwo wagihishe gute abantu bakibone nubwo berekwa bakaceceka ntibakibone ariko hari kamera y'Imana izirangiza muri rimwe yaravuze ngo umunsi w'urubanza ngo uzahera mu nzu y'abizera ngo se amaherezo y'abatizera azamera gute ntabwo guhereka nzaje gucibwa urubanza hamwe n'abamotari urubanza rwanje ruzabera kandi Yesu Kristo azampagarika ugatutambwira ngo guherekana ko haya abantu ngo babwirize ti wababwiriza ibihwanye n'izo nshaka ahubwo ubabwira ibihwanye n'irari ryawe yana ko bimeze ngo muri iyo minsi ya nyuma Pawulo abwira Timoteyo aramubwira ngo Timoteyo we uhagarare ku itorero neza uricunge mu minsi ya nyuma ngo itorero rizoba rigowe rizoba riri guteswa abantu ti bazoba bashaka kumva inyigisho nyakuri ngo bazoba bakeneye ngo ubabwire ibisa n'irari ryabo bakoma amashyi banezerwe ubashekerere ngo bambaye neza basa neza bameze gutya ngo bagize gutya asigaye baba bataha baguwe neza nushaka utaho babaye ariko ejo mu gitondo uzogaruke bishop wihana uvuge ngo bishop ndo musamba nyimbabarira icyo nicyo gikomeye kuruta ibindi byose ijambo ry'Imana rituganze.